muri inyigisho turaza kureba ku bikoresho by'ibanze cyangwa se tools abantu bakeneye kugira ngo bubake imibanire myiza. Ibyo bikoresho ni nabyo bakomeza gukenera mu mubano wabo kugira ngo urugo rwabo narwo ruzaba urugo rwiza. Turareba rero ibikoresho bibiri by'ibanze. Igikoresho cya mbere ni ukumenya kuvugana neza. Igikoresho cya kabiri ni ukumenya kugendana na mugenzi wawe uko ari. Inyigisho ni igice cya gatanu mu ruhererekane rw'inyigisho zivuga ku cyo wakora ngo witegure niba ushaka kugira urugo rwiza. Mu gice cya mbere twabonye umugambi w'Imana kurushako. Tureba icyo Imana yashakaga ijya gushyiraho urushako. Tureba n'uburyo icyaha cyabyangije. Tureba n'uburyo muri Kristo Imana yatanze igisubizo yongera isubiza ibintu mu mwanya wabyo. Tunabihuza n'ubuzima bwanjye nawe uyu munsi icyo dukwiye gukora kugira ngo tubeho muri uwo mugambi w'Imana. Hanyuma mu gice cya kabiri twabonye noneho abantu bashakana n'iki ijambo ry'Imana ribavugaho. Tureba iki ijambo ry'Imana rivuga ku buzima bwanjye nawe, yaba ubwahahise cyangwa se amateka yawe, yaba ubwa none n'ubuzaza. Mu gice cya gatatu n'igice cya kane twarebye intambwe zitandukanye zo kurambageza. Mu gice cya gatatu twabonye intambwe eshatu zibanza, mu gice cya kane tureba intambwe eshatu zikurikiyeho. Uyu munsi rero tugeze ahantu tuzi urushako icyo ari cyo n'icyo Imana ishaka mu rushako, tuzi n'abantu bashakana uko bakwiye kuba bameze, tuzi n'intambwe cyangwa se icyo bisaba kugira ngo abantu babiri, uyu musore n'uyu mukobwa bashaka gushakana, babashe kugera ahantu bahinduka umwe. Nyuma yo kumenya ibyo byose rero dusa naho dufite umusore n'umukobwa bazi icyo bashaka, bamaze guhuza. Umuntu ashatse yavuga ngo bamaze guhuza muri byose. Ikibazo gisigaye rero ni ukwibaza ngo ese aba bantu babiri bamaze guhuza babana bate, cyangwa se imibanire yabo ibimeze ite? Ubuzima bwabo nyuma yo guhuza buraza kugenda gute? Umva, batangiye kugendana nk'abantu bateganya kubana, kandi kubana kwabo ntago birangira. Twarabibonye mu mugambi w'Imana kurushako ko urushako ni ikintu kirangira abashakanye umwe muri bo yitabye Imana. Ntago ari ibintu bizamara amezi atatu cyangwa se imyaka icumi, ni icyemezo cy'ubuzima bwose. Ni ukuvuga ngo rero dukeneye kureba noneho ese uyu musore n'umukobwa biyemeje kugendana, uru rugendo rwabo ruraza kumera gute? Ni ibiki bakeneye by'ibanze kugira ngo kubana kwabo kumere neza cyangwa se bagire imibanire myiza hagati yabo? Ibyo nibyo tuza kureba muri iyi nyigisho. Ni ukuvuga ngo muri iyi nyigisho turaza kureba ku bikoresho by'ibanze cyangwa se tools abantu bakeneye kugira ngo bubake imibanire myiza. Ibyo bikoresho ni nabyo bakomeza gukenera mu mubano wabo kugira ngo urugo rwabo narwo ruzaba urugo rwiza. Turareba rero ibikoresho bibiri by'ibanze. Icya mbere ni ikijyanye n'uburyo bwo kuvugana. Ni ukuvuga aba bantu bahuza bate ibitekerezo? Birumvikana ko icyo ni nacyo bakenera iyo bagiranye amakimbirane. Kuko gukemura amakimbirane nta kindi bisaba, bisaba kumenya kuganira neza abantu bagahuza ibitekerezo. Ikintu cya kabiri aba bantu bakeneye ni uburyo bwo kugendana. Ni ukuvuga umuntu kwakira mugenzi we akamwakira uko ari no mu rugendo arimo rwo kugenda akora. Kuko umuntu arakura, umuntu arahinduka, ntabwo umuntu ahora ari wa wundi. Iki ngiki nyine gishobora kuba giteye ubwoba ku bantu bari gukundana. Uyu muntu mukundanye none, ukuri ni uko ntabwo azaguma kwa kundi wamusanze. Azagenda akura, ubuzima bwe buzagenda buhinduka, ibitekerezo bye bizagenda bihinduka. Kumenya rero kugendana n'uyu muntu muri urwo rugendo, icya mbere kumwakira uko ari none cyangwa se uko azaba ari ejo, ariko ukemera no kugendana nawe ku kuntu azahinduka nyuma yaho, umuntu azagenda abawe nyuma yaho. Nibyo bintu bibiri turi butindeho. Reka dutangire. Ikintu cya mbere ni uburyo bwo kuvugana cyangwa se
kubaka ubusabane bwuzuye. Iyo tuvuze kubaka ubusabane bwuzuye ni ikintu cy'ingenzi cyane ku mubano hagati y'umugabo n'umugore. Ijambo ry'Imana ryo ritwereka ubusabane hagati y'umugabo n'umugore nk'ubusabane buhambaye bushobora kubaho hagati y'abantu. Kubera ko Bibiliya tubwira ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, noneho bombi bakagira gute, bakaba umubiri umwe. Urumva ntabwo ari bwa busabane bwo kuvuga ngo twahuye, twaganiriye, twanezerewe. Ntabwo ari bya bintu byo kuvuga ngo uyu muntu ni inshuti yanjye, ngo ni inshuti magara. Oya, ni igihe umugabo n'umugore bahinduka umuntu umwe. Urumva guhinduka umuntu umwe ni ikintu gikomeye. Ni ahantu aba bantu bagomba guhuza muri byose, bagomba gufatanya muri byose, bagomba guhinduka umuntu umwe. Urumva ni ubusabane bwihariye. So ubwo busabane rero busaba iki? Kimwe mu bintu by'ibanze ubu busabane busaba ni ukuvugana, ni ukumenya kuvugana neza. Bibiliya ibitwereka neza iyo turebye igitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri uhereye ku murongo wa 18, aho ijambo ry'Imana ritwereka inkuru yo kuremwa kwa Eva, umugore wa Adamu. Ni ukuvuga inkuru y'ukuntu Imana yubatse urugo rwa mbere, yahuje umugabo n'umugore ba mbere. Iyo Imana imaze kurema Eva ikamuzanira Adamu, hari ikintu cya mbere akora, aramureba akamuvugisha, agatangira kumutaka, agatangira kumuvuga ibyiza. Kubera ko nibwo buryo bwa mbere bwo guhura kw'abantu. Iyo utaravugana n'umuntu umurebera hariya nawe akurebera hano, ariko iyo utangiye kwegera umuntu mukavugana, mukaganira, uko muganira byinshi, uko mumenyaho byinshi, ni kurushaho kwiyumvamo uyu muntu. Ndimo ndavugana n'abantu bari kurambagiza, murabizi. Hari umuntu umubona hariya nawe akubona hano, ariko mwatangira kuvugana ukumva amarangamutima yawe arazamutse. Nyuma yo kuvugana ibyumweru bibiri, nyuma yo kuvugana amezi abiri, ugatangira kumva nta muntu usa nawe, ugatangira kujya ureba abandi bose ukabagereranya nawe, ukavuga ngo nta mukobwa mwiza kuruta uriya. Ariko se haba harimo iki? Ni uko gusa mwatangiye kuvugana ukamumenya, ukamenya uwo ari we. Icyo rero kirakomeza no mu rugo, kirakomeza n'igihe wowe n'uyu mukobwa mwamaze kwiyemeza, mukavuga ngo tuzabana. Byanze bikunze nta gisibya, icyo dutegereje ni uko gusa ibi n'ibi biva mu nzira, ariko intego yacu ni ukubana. Cyangwa se mukaba mwamaze no kubana, mukaba murabizi ngo uko byamera kose ni njyewe nawe, ubuzima ni njye nawe, uko buzamera kose, umugani wa ya ndirimbo, tuzabufatanya. Icyo kintu cyitwa kuvugana no kuganira kirakomeza. Ikibabaje ari nacyo gitumye uyu munsi dufite ibibazo byinshi mu ngo, ni uko abantu benshi batazi uburyo bwo kuvugana. Ibingibi uzabibona, utangira kuganira n'umuntu mbere y'uko urangiza kumubwira ikikugenza, akaba afite ibitekerezo by'ukuntu ari bugukosore, akaba afite nawe ibindi bintu bimushishikaje. Ukaza kugera ahantu wibaza ngo harya ubu ngubu naje kumubwirira iki, kubera ko ntigeza gutega amatwi. Kubaka urugo rwiza rero bisaba kumenya kuvugana na mugenzi wawe. Kumenya kuvugana ntabwo ari ibintu bigoye, bisaba ibintu bitatu by'ibanze. Ikintu cya mbere, bisaba kumenya kubaza ibibazo bifunguye. Ibibazo bifunguye ni ibihe? Ni bya bibazo bituma umuntu abasha kukubwira. Urabizi, urataha mu rugo umuntu akakubaza ngo ese umunsi wawe wagenze ute, umusubiza ngo iki? Wagenze neza. Ikiganiro kikarangirira aho ngaho. Kubera iki? Kubera ko ikibazo uyu muntu yakubajije ntabwo kiguha amahirwe yo kugira ibyo umusobanurira, ntabwo kiguha amahirwe yo kumuha amakuru ahagije. Bivuze iki rero? Bivuze ko iki kibazo yakubajije ni ikibazo gifunze, ni ikibazo kidatuma umuha amakuru ahagije. Bisaba rero kurenga
kubaza umuntu ngo umunsi wawe wagenze gute ukagera ahantu mubaza ikibazo gifunguye no kuvuga ukagera ahantu mubaza ngo ese nibiki byaranze umunsi wawe kubera ko iyo ubajije umuntu ngo nibiki byaranze umunsi wawe bimusaba kubitondagura reka wenda dufatura urugero ku mugabo n'umugore babana iyo ubajije umugore wawe ngo nibiki byaranze umunsi wawe umuhaye amahirwe yo kukubwira ibyo yiriwemo niki yakoze niki cyakurikiyeho byagenze gute urugero ashobora kukubwira ngo mu gitondo burya nagiye kuri banki ngezeyo nsanga hari umurongo hanyuma ndi ku murongo mpamagara mukecuru muhamagaye menya ko burya muzehe arimo aranyura muri ibi bintu muzehe ntabwo ameze neza gutya na gutya none ndumva mpangayitse urumva amakuru yose ubonye mu kibazo kimwe kubera ko wamuhaye amahirwe yo kubirondora ariko kubera ko yagiye kuri banki nubwo yatinze ku murongo yageze aho abona ibyo ashaka arataha umunsi wagenze gute wagenze neza uvuga ngo iyo umubajije ngo umunsi wawe wagenze gute agusubiza ngo umunsi wanjye wagenze neza kubera ko yagiye kuri banki akabona ibyo yashakaga ariko iyo umuhaye amahirwe yo kukubwira ibyaranze umunsi we kujya kuri banki kwe harimo ibiki n'ibiki byabaye uzamenya uko byagenze niba yateze moto cyangwa se niba yateze bisi uzamenya uko byagenze mu rugendo uzamenya ibyo yahuye nabyo bityo ubashe kumenya niba uyu muntu muri kumwe ari umuntu unezerewe cyangwa ari umuntu uhangayitse cyangwa se uko uyu muntu ameze uko yiyumva ubashe kubimenya icyo rero nicyo twita kubaza ibibazo bifunguye ikintu cya kabiri urumva kubaza ibibazo bifunguye ntabwo bihagije bisaba no kumenya gutega amatwi ukumva igisubizo umuntu yaguhaye gutega amatwi nabyo muri iki gihe biragoye kubera ko abantu twese usanga umuntu telefone yawe ntabwo ujya uyirambika nicyo kintu uhorana kandi iyo uyifite ureba ninde wamamagaye nibiki bimeze gute yuzuyemo ibirangaza byinshi kuri iki gihe ku buryo utangira kuvugana n'umuntu ukibuka ko ariko hari n'uwaguhamagaye utasubije hari n'ibindi bintu hari n'amakuru utamenye uko yagenze so ukisanga warangaye gutega amatwi umuntu yitonze rero bisaba gukuraho ibirangaza bisaba gucecekesha amajwi mu mutima wawe iki ngiki kiraremereye kubera ko iyo utangira kuvugana n'umuntu iyo umuntu akubwiye ibintu hari ikintu bizamura muri wowe hari amakuru bibyutsa muri wowe hari ikintu bikwibutsa mu mutwe wawe vuba na vuba utabitekerejeho wisanga uri gushaka ikintu cyo kumusubiza wisanga mu bwonko bwawe watangiye gushaka igisubizo na mbere y'uko wumva ikibazo bisaba rero kumenya guturisha ayo majwi yo mu bitekerezo byawe ibi ntabwo ari umwitozo woroshye by'umwihariko hagati y'abantu bashakanye cyangwa se abantu bakundana urabizi ku bandi bantu bo hanze biroroshye ko wamujijisha akagira ngo uri kumwumva ariko utamwumvisha ariko niba uri umugabo umugore wawe arabizi kuko mubanye igihe uko mugendana agenda gutahura ababizi iyo uri kumva n'iyo utari kumva uko rero ugenda utamwumva byangiza umubano wanyu ejo ukisanga umubano wanyu wajemo agatotsi ejo ukisanga hari ibyemezo ari gufata ariko ntuzi impamvu ari kubifata ariko ni ukubera ko ntabwo wamenya amakuru nta makuru ufite ku mugani wa ya mvugo so bigusaba rero kumenya icya mbere kubaza ibibazo bifunguye hanyuma wamara kubibaza ugatega amatwi uyu muntu ukamuha attention yawe yose ukamutega amatwi ukumva icyo akubwira yakubwira ngo nahamagaye muzehe ukamenya ngo ese bimeze bite ko wumvishe ko ari kunyura muri ibi ngibi ko wumvishe ko niba yahamagaye wenda murumuna we ari kunyura muri ibi ngibi ibyo ngibyo byatumye yiyumva gute ese arumva ahangayitse ese arumva hari ikintu yakora ukamenya gukurikirana ayo makuru yose ibyo nibyo bituma hagati yawe nawe mugira ubushuti bwimbitse ibyo nibyo bituma uyu muntu muri kurambagizanya kuba ari kurambagiza muhinduka inshuti magara
reka twihute ikindi kintu cya gatatu icya mbere no kubaza ibibazo bifunguye icya kabiri no gutega amatwi witonze icya gatatu rero mu guhitamo neza igisubizo gikwiriye birumvikana ko iyo wateza amatwi neza witonze guhitamo igisubizo gikwiriye ntago bigoye abantu benshi kibabuza gutega amatwi bitonze mu kugerageza gushaka igisubizo ariko se ninde wakubwiye ko uyu muntu akeneye igisubizo cyawe by the way iyo umuntu muvugana ntabwo igisubizo cyawe aba gikeneye cyane ko nta kintu kinini cyamumarira ikigira icyo kimumarira ni igisubizo we yitahuri kuko nicyo gihindura ubuzima bwe cyane ko ni ufite amakuru ahagije urumva iyo umuntu aje kukubwira ikibazo ni ubukizi abakizi kukurenza bivuze ngo niba hari umuntu ushobora kubona igisubizo cyacyo n'uyu muntu uri kukivuga ntabwo ari wowe bari kukibwira akenshi turibeshya iyo umuntu aje kukubwira ikibazo ugira ngo ni wowe ufite igisubizo ariko se waba ufite igisubizo ute kandi n'ikibazo bari kuza kukigurishurira ako kanya ni ukuvuga ngo igisubizo cy'ikibazo gifite uyu muntu uri kubaza akazi kawe ni ukumufasha gutahura cya gisubizo niyo mpamvu gutega amatwi witonze ntuhirimbanire kubona igisubizo cy'ako kanya ni ibintu by'ibanze so guhitamo igisubizo gikwiriye bisaba kuba wateze amatwi witonze hanyuma rwose wikureho pressure iyo ariyo yose n'ubu uri kuvugana n'umuntu yo kumushakira igisubizo kuko muri we mu byo akubwira nutega amatwi neza witonze nukomeza kumubaza ibibazo bituma aguha amakuru yose ubwe biraza kurangira yiboneye igisubizo so ni ibintu bitatu mu kuvugana neza rero ntabwo ari ibintu birangirira kuri ibyo ubwabyo ahubwo ni igikoresho kitugeza ku gukemura ikindi kibazo ikibazo cy'amakimbirane ihame ryo kubana nuko byanze bikunze abantu babana ntibabura ibyo bapfa ntibabura utuntu bagonganiramo ibi ni by'abanyarwanda basesenguye kera bakavuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe muri uko gukomanya amahembe rero muri uko kugira iby'abantu bapfa bakenera uburyo bwo gukemura ayo makimbirane bagiranye igikoresho cya mbere mu gukemura amakimbirane ni ukumenya kuvugana neza kubera ko nta kindi bisaba gukemura amakimbirane ibintu by'ibanze gukemura amakimbirane bisaba ni ukugira gute ni ukuvugana abantu batagize icyo bakingana ni ukuvuga uko ntekereza ibintu nkabigusobanurira ku buryo ubyumva neza hanyuma ariko simbikubwire gusa ahubwo nkaba naniteguye kugira gute no kumva nawe icyo utekereza mu yandi magambo gukemura amakimbirane ikintu cya mbere bisaba ni ukwemera kuba convinced ni ukwemera mugenzi wawe akakwemeza ibyo atekereza ukamwemerera akabikwemeza akaguha ingero zose ashaka akaguha ibisobanuro byose yumva byakwemeza hanyuma yamara kubikwemeza ukagira gute abanyarwanda bavuga ukagiwa mu karuru nawe ukagira gute ukabimusubiza kwa kundi yagusobanuriye kwa kundi yaguhaye ingero zose akagusobanurira ibintu byose bituma ahagaze kuri uru ruhande nawe ugafata uwo mwanya ukamusobanurira ukamubwira impamvu uhagaze kuri uru ruhande ukamuha ibisobanuro byose n'andi magambo ukagerageza kubimwemeza birumvikana ko kubivuga cyangwa se kuvuga uko utekereza ni ikintu kimwe hanyuma ikintu cya kabiri ni ukumva kuba witeguye kumva icyo mugenzi wawe atekereza ni ukuvuga kuvugana ntacyo umuntu akinga mugenzi we no kumvana ibitekerezo kuba witeguye kumva igitekerezo cya mugenzi wawe ikintu cyiza hagati y'abantu bakundana ni iki ngiki ni uko iyo uhaye mugenzi wawe amahirwe yo kugusobanurira akakubwira icyo atekereza kubera urukundo umukunda kubera agaciro umuha utangira kumva ibyawe byose wabireka ugafata ibye iyo rero uko wumvishe mugenzi wawe nawe abaye ariko agutega amatwi akakumva nawe birangira ameze gute
yumva ibye byose yabireka agafata ibyawe kubera ko hari ukuntu ubusabane mufitanye ubucuti bwanyu mutuma wumva wamwitangira mutuma wumva igitekerezo yaguhaye ari inyamibwa so iyo rero igitekerezo cyawe mugenzi wawe yumva ari inyamibwa n'igitekerezo cya mugenzi wawe nawe ukumva ni inyamibwa birumvikana ko kubihuza biba byoroshye so gukemura amakimbirane ni ibintu bitatu cya mbere ni ukuvuga igitekerezo cyawe ntacyo ukinze mugenzi wawe icya kabiri ni ukwemera gutega mugenzi wawe amatwi icya gatatu ni uguhuza bya bindi wavuze ntacyo ukinze mugenzi wawe na bya bindi mugenzi wawe yakubwiye ku ruhande rwawe ukabihuza no ku ruhande rwa kabihuza hanyuma mugasangira icyo mwahuje birumvikana ko iki ngiki kiva muri kwa kumenya kuvugana neza kuko ikikorohereza kubwira mugenzi wawe igitekerezo cyawe nuko abashobora kukubaza bya bibazo bifunguye nuko bashobora kugutega amatwi nuko udafite ubwoba ko ari bwihutire kuguha igisubizo kitajyanye so nicyo ngicyo igikoresho cya mbere mu kumenya kuvugana neza kuvugana neza bisaba ibintu bitatu bisaba kubaza ibibazo bifunguye bisaba gutega amatwi witonze bisaba guhitamo neza igisubizo gikwiriye hanyuma ibyo ngibyo nubyitoza bizaguha ibyo ukeneye kugira ngo ubashe kwikemurira amakimbirane kubera ko gukemura amakimbirane nabyo ni ibintu bitatu ni ukumenya kuvuga neza icyo utekereza gutega amatwi icyo mugenzi wawe atekereza no guhuza icyo utekereza n'icyo mugenzi wawe atekereza reka tujye noneho ku kindi gikoresho cya kabiri cyatumye dutegura inyigisho ndetse n'izindi nyinshi wasanga kurushaka akadomo rwa kuko twifuza kubona umuryango nyarwanda urangwa n'ingo nziza zishoreye imizi mu rukundo rwa Kristo